buri muntu wese ugiye kureba iyi video umunsi umwe azahagara imbere ya yesu kristu atari nk'umwigishwa cyangwa inshuti ahubwo nk'umucamanza ukiranuka w'iremwa ryose. Umunsi wamaze gushyirwaho turabisanga mu Baheburayo 9:27 havuga ngo umuntu yashyiriweho gupfa rimwe hanyuma hakaza urubanza. Ariko hari ikintu abantu benshi ndetse n'abakristo benshi batamenya. Hari ibibazo bitatu by'ingenzi Yesu azakubaza kuri uwo munsi. Ibisubizo byawe bizagena ikintu kimwe, ijuru cyangwa umuriro w'iteka. Niyo mpamvu ubu butumwa ari ingenzi cyane. Ibi si ibibazo by'impimbano, si ibitekerezo cyangwa imigenzo byahishuye mu byanditswe. Yesu ubwe yaduhaye ishusho y'uko urubanza rwa nyuma ruzaba. Mbere yo gukomeza, fata umwanzuro uyu munsi. Reba iyi video yose ntiyihagarike cyangwa ngo uyisimbuke. Ubu bushobora kuba ari bwo butumwa bukomeye kuruta ubundi waba warumvise mu buzima bwawe, kuko umunsi umwe uzahagarara imbere ya Yesu kandi nta kindi kizaba gifite agaciro. Ariko mbere yo kureba ikibazo cya mbere, tugomba gusobanukirwa neza icyo urubanza rwa nyuma ari cyo. Urubanza si igitekerezo cy'idini, si icyegeranyo kandi si amafoto tubona muri filime. Ni gahunda yemewe kandi izabaho kuri buri muntu wese. Ibyo tuzabisanga mu Baroma 14:10 kugeza ku 12 havuga ko twese tuzahagarara imbere y'intebe y'imanza y'Imana, kandi buri wese azatanga raporo y'ubuzima bwe. Ntibareba bamwe gusa, ahubwo twese, abasenyeri, abanyepolitike, urubyiruko, abayobozi b'ubucuruzi, ababyeyi mu ngo n'abandi bose. Ibyahishuye 20:12 bivuga ngo nabonye abapfuye, abakomeye n'abato bahagaze imbere y'intebe, maze ibitabo birafungurwa. Abapfuye bacibwa imanza hakurikijwe ibyo bakoze nk'uko byanditswe mu bitabo. Ku munsi w'urubanza, Imana ntizareba gusa ibyo wakoze, ahubwo izareba n'imigambi yabikurikiraga. Ikibazo cya mbere, reka tukirebe dukomeze no kubindi. Yesu azakubaza, ni iki wakoze ku mwana wanjye? Nicyo kibazo cya mbere, ni iki wakoze ku mwana wanjye? Iki kibazo ntikijyanye no kuba uri umunyamuryango w'itorero, ibikorwa byawe bya gikristu cyangwa izina ufite mu bakristo. Ni ikibazo cyihariye kandi kidashobora kwirengagizwa, kirebana n'ububano wawe na Yesu Kristo. Yohana 3:18 havuga ngo uwo mwizera ntacirwaho iteka, naho utamwizera aba yaciriweho iteka kera, kuko atizeye izina ry'umwana w'Imana wenyine. Nta mpande ebyiri zirimo. Yohana 14:3 havuga neza ngo nige nzira y'ukuri n'ubugingo, ntawe ujya kwa data atanyuze kuri njye. Yesu azakubaza ati, waranyakiriye, waranyizeye, wangendeyeho, wampereye ubuzima bwawe? Dore bishobora kuba ibisubizo by'abantu batandukanye. Icya mbere, nagerageje kuba umuntu mwiza. Yesu azasubiza ati, ibikorwa byawe byiza ntibyashoboraga kugura agakiza. Amaraso yanjye niyo yonyine ashobora kubikora. Ibyo tuzabisanga mu Baroma 3:23. Ikindi gisubizo cya kabiri abantu bazagerageza gutanga ni iki? Nagiye mu rusengero, narasengaga, narakoraga mu murimo. Yesu azasubiza ati, wari unziho ariko ntarigeze nkumenya. Wari ufite idini ariko utarashyikirana nanjye ubwawe. Ibyo tuzabisanga muri Maso 7:22 kugeza ku 23. Igisubizo cya gatatu abantu tuzagerageza gusubiza ni iki? Nakwemeye nk'umukiza wanjye. Yesu azavuga ati, ni byiza mugaragu mwiza kandi ukiranuka, injira mu munezero wa shebuja. Iki ni igisubizo kizakirimo nyakuri. Ikibazo cya kabiri ni iki? Ni iki wakoze mu byo naguhaye? Iki kibazo kijyana n'ubuyobozi no kubungabunga ibyo Imana yashyize mu buzima bwawe. Igihe cyawe, impano zawe, amafaranga yawe, ijwi ryawe, imbaraga zawe. Ibyo byose si ibyawe ahubwo ni impano. Yesu yatanze urugero rw'impano muri Matayo 25:14-30. Abahaye impano bayakoresheje neza barashimwe, naho uwapfunyitse impano ye ntacyo yikozemo arakiranuka. Luka 12:48 havuga ngo uwahawe byinshi azabazwa byinshi. Imana izakubaza iti, wakoresheje ute ibyo naguhaye? Si ukubaza ibyo wagize byinshi, ahubwo niba ibyo wahawe warabibyaje umusaruro. Ikibazo cya gatatu ni iki? Guhitwawe ute ku bana banjye bato? Iki kibazo kijyana n'urukundo. Yesu yavuze muri Matayo 25:31-46 ngo
nari nshonje mu icyo kurya, nari mfite inyota mu icyo kunywa, nari umushyitsi muranyakira, nari nambaye ubusa muranyambika, nari ndwaye muransura, nari muri gereza muransanga. Yesu aravuga ko icyo ukoreye umwe mu bato, umupfakazi, imfubyi, abakene, abarwayi, abimukira, abanyabyaha bafashwe mu ngoyi, ari ubwe ubugikoreye. Urukundo nyakuri si amagambo gusa, ni ibikorwa. Ni urukundo rutanga igihe, imbaraga, ndetse rimwe na rimwe rutanga ubuzima bwawe ngo ubere abandi umugisha. Ibibazo uko ari bitatu ni ibibazo ugomba kwibandaho ukamenya neza ko bizabazwa ku munsi w'imperuka. Ni iki wakoze kuri Yesu Kristu? Ni iki wakoze mu by'Imana yaguhaye? Witwawe ute ku bana bato b'Imana? Ni ibyo bibazo ugomba gukurikiza. Mwibutsa gukora subscribe kugira ngo ujye ugumya natwe buri munsi ubone ibiganiro nk'ibi ngibi.